Dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaefeso igice cya 19. Bibiliya iravuga ngo mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira akagero izo iha twebwe abizeye, kuko imbaraga z'ububasha bwayo bukomeye ziri. Amen. Twongeye kubasuhuza kandi turimo turiga hejuru y'imbaraga z'Imana zitagira akagero ariko zitazwi. Twavuze ko izo mbaraga z'Imana Imana yazikoresheje igikorwa kidasanzwe mu mateka y'ubukristo, mu mateka y'ubukristo no mu mateka y'isi no mu mateka yose azabaho. Izo mbaraga zakoze ikintu kimwe kidasanzwe. Izo mbaraga zavuye Yesu Kristo mu bapfuye. Mu ntego Pawulo yari afite mu kugira ngo amenye Kristo, yashakaga kumenya n'imbaraga zo kuzuka kwe, n'imbaraga zidasanzwe. Izo mbaraga kandi nizo mbaraga twishingikirijeho ibyiringiro byacu zubatseho, kuko izo mbaraga zavuye Yesu Kristo mu bapfuye nizo zizatuzura abazaba barapfuye. Ni ukuvuga ngo abantu bose bazaba bakiriho n'abazaba barapfuye bose bishingikirije kuri izo mbaraga. Rero izo mbaraga zashize Yesu hejuru y'ibintu bitanu nk'uko twabivuze. Zamushize hejuru y'ubutware bwose, zamushize hejuru y'ubushobozi bwose, zamushize hejuru y'imbaraga zose, zamushize hejuru y'ubwami bwose, zamushize hejuru y'izina ryose rivugwa uretse muri kino gihe ndetse no mu kindi gihe kizaza. Izo mbaraga rero kugira ngo umuntu azihabwe, hariho gusa umuyoboro umwe wo kugira ngo uhabwe imbaraga zitagira akagero. Bibiliya yavuze ngo iziduha twe abizeye. Umuntu iyo yizeye izo mbaraga bazifite, ariko ikibazo ni abakristo bagenda nk'abanyantege nke, bakagenda nk'abanyabwoba, bakagenda nk'abatagira imbaraga, kandi bafite izo mbaraga z'umuzuko. Imbaraga z'umuzuko, iryo jambo ndaritekereza kumva umuntu ufite imbaraga z'umuzuko agomba kugenda nk'umwami, agomba kugenda nk'umutegetsi, agomba kugenda akumva ko Satani yahunga, akumva ko nta cyamukanga kuko afite imbaraga z'umuzuko. Uyu munsi wa none ndashaka kubabwira izo mbaraga dufite ukuntu zikomeye kandi zishobora gutsinda Satani no gutsinda imyuka mibi n'abadayimoni. Tugize iminsi dukora umurimo w'Imana, ariko kuko nabivuze hari abantu benshi bazi ngo Satani n'Imana baja kuriteye, umwe agaturuka hepfo undi agaturuka haruguru bakarwana. Hari abantu benshi bazi ngo nuko bigenda. Abakristo benshi niko bazi ngo rimwe Satani aratsinda ubundi Imana igatsinda. Mbega ubujiji! Mureke mbabwire, Satani ntabwo Imana ntiyorinda Imana ubwayo ntiyomanuka. Bibiliya igaragaza kuko umunsi Satani azatabwa mu mwobo utagira aho ugarukira, Imana izatuma marayika umwe akamuhambira akamuta mu rwobo. Byanditse mu Byahishwe ku gice cya 20. Umwe gusa, Mikayeli azaza afata Satani. Igihe Satani yavumutse, yavuye mu ijuru nk'umurabyo azana ku isi. Ntabwo rero Imana na Satani bagirana intambara ngo umwe aturuka hariya undi aturuka hariya ngo noneho barwane. Oya, icyo mbabwira gusa kandi nongeye no kubivuga n'ikindi gihe, Satani ni umwanzi urwanya intego z'Imana, ariko ibyo akora byose ni ukuvuga ngo Imana imwihoreraho. Ariko umunsi Imana izavuga ngo birarangiye. Iki ni igihe Imana yashizeho turimo cyo gutandukanya isi n'ijuru. Muri iyi si turimo idushiramo na Satani imukeberaho igihe. Niyo mpamvu birivuga ngo kino gihe kibi cya Satani, muri kino gihe Imana yabaye imuhaye gukora, ariko itamushigikiye mu byo akora, kandi atari ukuvuga ngo Imana iramunaniwe. Nimba Satani ariko
ntugire ngo Imana yaramunaniye. Nimba abapfumu n'abarozi bariho, ntugire ngo Satani bariho kubera ko Imana yabananiwe cyangwa se bakiyabahangana. Umunsi reka mbaheze urugero rumwe gusa. Umunsi Satani yagendagendaga mu isi mu gitabo cya Yobu ashaka agenda azerera, Imana imubwiye ngo wabonye umukiranutsi wanjye, kugira ngo akore kuri Yobu, akore ku matungo ye, akore no ku bana be. Ibyo byose Imana yabimuhereye gusa. Nibyo mbabwira ngo nimba Satani ariho afite ubwo ruhusa, ariko ntabwo bivuze ngo afite ububasha. Bibiliya iravuga ngo murwanye Satani nawe azabaho. Imbaraga z'Imana zikorana n'ubushake bwayo. Nta muntu n'umwe, nta kintu na kimwe gishobora kwitanga umugambi w'Imana. Imbaraga abakristo bafite ni imbaraga z'umuvugo zibarinda. Petero yaravuze ku gice cya mbere umurongo wa 4 kugeza ku gice cya 5, yaravuze ngo kugira ngo duhabwe umurage utabasha kubura cyangwa kugaragara, ngo mwebwe abarindwa n'imbaraga z'Imana kugeza kuri wa munsi w'agakiza. Dufite imbaraga zatuzuye mu bapfuye mu byaha. Izo mbaraga nizo ziturimo zizatuzuye, kandi izo mbaraga z'Imana nizo ziturindira muri kano gakiza kugeza ku munsi w'agakiza, umunsi wo kwambikwa imibiri itabora. Bibiliya zitubwira ngo nubwo tugenda nk'abantu, nubwo twambaye imibiri tukarya tukamera, ariko imbaraga zacu n'intwaro zacu tizimeze nk'iz'ab'isi. Dufite intwaro z'Imana, dufite imbaraga z'Imana zikubita hasi ibyishyira hejuru zirwanya ubushake bw'Imana, zitsinda ibihome. Dufite imbaraga zidasanzwe. Izo mbaraga z'Imana nizo Imana yaduhaye. Izo mbaraga nizo zazuye Yesu mu bapfuye. Imana ntigira imbaraga z'uburyo bubiri, Imana igira imbaraga z'uburyo bumwe, kandi izo mbaraga z'Imana ziba mu mwuka wayo, kandi uwo mwuka w'Imana yawuhaye abizera bose. Bibiliya iravuga ngo umuntu wese wizera ikimurangaho ko ari uw'Imana, Imana imushyiraho ikimenyetso cy'umwuka wayo. Kandi umwuka w'Imana ntugaragara, ariko ufite imbaraga ziruta imbaraga zibigira imbaraga zose. Niyo mpamvu izo mbaraga igihe zazuye Yesu Kristo zamushize hejuru y'imbaraga zose. Dufite imbaraga ziri hejuru y'izindi mbaraga, ziri hejuru y'imbaraga z'abapfumu, ziri hejuru y'imbaraga z'abarozi. Igitangaje rero nshaka gushimangiraho ni abakristo baza bahunga abarozi, ni abakristo baza batinya abapfumu, ni abakristo batinya Satani, ni abakristo babayeho mu buzima bw'ubwoba. Kandi Bibiliya itubwira ngo dukomerere, dushikame muri Kristo, dushikame mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Imbaraga dufite si izacu, ubushobozi dufite si ubwacu, ubutware dufite si ubwacu, ni ubw'Imana. Bibiliya iratubwira ngo, Bibiliya yaravuze ngo Imana iduha imbaraga zayo. Tumenye ubushobozi bw'imbaraga zitagira akagero z'Imana, tumenye ubwinshi bwayo. Izo iduha, izo zituma Satani atadukoraho, izo zituma Satani atagira icyo atwaka, atagira icyo adutwara. Izo zatsinze Satani, zitsinda ikuzimu, zitsinda byose. Izo mbaraga nizo mbaraga ndimo mbabwira uyu munsi wa none. Nizo mbaraga Yesu yavuze ngo nta gishwi na kimwe kibaho, igishwi kibaho na kimwe iki twabona cyapfa Imana itabishatse. Nta na kimwe, nta gishwi kibaho. Yaravuze ngo n'imisatsi, Yesu wenyine yaravuze ngo imisatsi yo ku mitwe yacu irabaze. Tureke kugira ubwoba. Ikintu kigaragaza ko umukristo atagira kwizera n'ubwo, kandi umuntu afite ubwoba bagaragaje ko atizeye imbaraga z'Imana zimuri. Bene data, bagira ngo babwire ngo dufite imbaraga zatuzuye, dufite imbaraga ziturinda, dufite imbaraga zazo Yesu Kristo mu bapfuye, dufite imbaraga zizatuzuye, imbaraga zidasanzwe, imbaraga zitatuma abadayimoni baza. Umva icyo Satani akoresha. Satani
ntabwo araza ngo agufate amaguru n'amaboko ngo aguhambire aje kugukoresha ibyo ashaka. Ntibishoboka. Iyo si yo strategy ya Satani. Satani icyo akoresha gusa imbaraga ziba mu kugushuka, kugutega imitego n'uburiganya. Ariko nta munsi araza ngo agufate. Abantu bazabisha ngo Satani yafashe ngo niwe wabikoze, urimo urabesha. Wewe ubwawe ni wewe wemerera Satani. Bibiliya ivuga ngo muhakanire Satani nawe azabaho, mumurwanye azabaho. Dufite imbaraga z'Imana. Kuko abantu barimo kwimika Satani bakimika abarozi, kandi Yesu yarabanesheje. Satani azi ko yatsinzwe, abadayimoni bazi ko batsinzwe, imyuka mibi izi ko yatsinzwe, abanzi b'Imana bose baratsinzwe. Ariko igitangaje ni abantu bimitse Satani, ni abantu bimitse abadayimoni, ni abantu batazi ko bafite intwaro z'Imana. Kuko dufata imitekerereze y'abantu, dufite imbaraga zifata ibitekerezo, zigafata imitekerereze y'abapfumu, zigafata imitekerereze y'ibindi bintu byose birwanya Imana, byose tukabikubita hasi, tukabibwira ngo mwubahe Imana. Abantu bari bishize hejuru. Ikibabaje, abantu b'Imana ni abakozi b'Imana batazi imbaraga bagira, kandi kubera kuko batazi imbaraga zibagira, bari mu kuja gutira imbaraga za Satani, bari mu kuja kwisunga imbaraga z'ikuzimu, abandi bakisunga imbaraga z'isi kugira ngo bamenyekane kuko bafite imbaraga. Bananiwe gutahura imbaraga bahawe zitagira akagero z'umuzuko, imbaraga ziri hejuru y'izindi imbaraga zose, imbaraga ziri hejuru imbaraga z'isi n'ubutegetsi bw'isi n'ubwami bw'isi. None igitangaje, abakristo bari mu kwiteza imbaraga za Satani, bananiwe kwiringira imbaraga z'Imana. Icyo mbakangurira ni ukubabwira ngo mumenye imbaraga z'Imana zazo Yesu Kristo mu bapfuye. Izo nizo Pawulo yavuga ngo ndashaka kuzimenya. Izo mbaraga zizashushanye n'ubwiza bwa Yesu, imbaraga zidasanzwe. Nimba hari ikintu gikomeye kibaho ku isi, ni imbaraga z'Imana. Tizigira icyo twazigereranya nazo, zaremye isi, zibeshejeho isi, zigenga isi, ibiriho byose bigengwa n'izo mbaraga z'Imana. Ariko izo mbaraga Imana irazisantraliza, irazizana, izishira muri wewe. Kandi igitangaje, tiyazishize muri pasiteri, tiyazishize muri mwarimu, tiyazishize mu ntumwa, tiyazishize mu bandi bantu basenga, yazihawe umukristo wese wizeye. Ni ukuvuga ngo abanyantegeke bose bafite izo mbaraga z'Imana. Kuko birivuga gute? Biravuga ngo aho integeke ziri ngo niho imbaraga z'Imana zuzurira. Twese turi abanyantegeke mu buryo busanzwe, ariko duhinduka abanyembaraga kubera ko twizeye izo mbaraga z'Imana. Dufite izo mbaraga zo gutegeka, izo mbaraga zo gusenya, izo mbaraga zitegeka abadayimoni, zikirukana abarozi, zikaturinda, zigakubita hasi Satani. Izo mbaraga muzizere, izo mbaraga arizo mugenderamo, izo mbaraga arizo mukoreramo. Ntimuhe Satani icyo adafite. Ureke babwira, hari amakosa abiri ngiye kurangirizaho abakristo bagira. Ikosa rya mbere ni uko abantu batamenya Satani ngo bamenye umwanya Imana yamuhaye. Mureke mbabwire, Satani nimba ariho, Imana yamwemereye kubakora, ariko isuko yamubwiye ngo isuko yananiye Imana. Rero kubakora, icyo Satani akoresha ni uburiganya. Tumenye uburiganya bwa Satani, tumenye inzira ze, tumenye ko azabesha. Apinga Imana, arakubwira ngo ibi mpamvubwira n'ibi mpamvu. Ubyumva wese, Satani azamubwira ngo oya, arimo arabesha, arimo arabesha. Kuko yatangiye kera avuga ngo biga Imana yababwiye Adamu na Eva sibyo. Satani rero, ikosa rya mbere abantu bamukorera, banga kumuha umwanya we. Bamwe bakavuga ngo Satani ntakora, abadayimoni ntibariho, abarozi ntibariho, abafite iyo myuka yose irahari kandi irakora, ifite imbaraga zayo, ariko ntabwo iri hejuru y'imbaraga z'Imana. Icyo ukimenye, ucyumve, ugisobanukirwe. Bafite imbaraga zabo, bafite ubwenge bwabo n'imikorere yabo n'uburiganya bwabo, ariko ntibari hejuru y'imbaraga z'Imana. Ni ubwami bwatsinzwe, yaratsinze Satani. Yesu aravuga ngo yararangiye. Satani yaratsinzwe, ni demoni watsinzwe, usigaranye uburiganya. Rero tugomba kumuha ahakwiriye, ariko ntitumukuze cyane. Umva kubwira, umwanya wa Satani afite uyu munsi ni munsi y'ibirenge. Mu gitabo cy'Abaroma haravuga ngo vuba umwami w'amahoro azaza kujanjagura Satani uri munsi y'ibirenge byawe. Naho Satani ari, ariko urimo kumukuza ukamushyira mu mutwe, ukamushyira hejuru y'umutwe wawe, ko ngo Satani arakomeye, ngo Satani ni akagabo, ngo Satani ngo ariko Satani, mwe gusingiza Satani, mumuheze umwanya we.
mwe kumushyira hejuru. Ikosa rya mbere ni ukutamuha umwanya. Ikosa rya kabiri ni uko abantu Satani bamushyiraho ataba, bamuzamura, bamwe bamwima umwanya, kandi ko iyo umwima umwanya biba bitumye akora mu buryo butazi utaboneye. Iyo umuzamuye rero hari ibyo abantu bakora ubwabo bakabeshera Satani. Wowe ubwawe n'uzanywa amazi mabi ukagwara inzoka ukabeshera Satani, n'amazi mabi uzaba wanywa. Nutiyitaho ngo urya ibiryo bimeze neza, ukarya ibiryo by'umwanda ukagwara diyare, ngo Satani yaguteye. Ntabwo ari Satani. Ikintu mubwira, hari ibintu byinshi tubeshera Satani. Satani ntaba hose, Satani ntashoboye byose, Satani ntazi byose, Satani si umuremyi, Satani ni ikiremwa kiba ahantu hamwe. Titumukamuha umwanya ngo tumukuze tumugereranye n'Imana. Ni ikiremwa, ni umwami w'abisi watsinzwe, uhawe ubusa bwo gukora, ariko kandi ntitukamukuze ngo tumushyire hejuru ngo tumugereranye n'Imana. Icyo dukosa tugomba kureba, tumenye koko imbaraga zidukoreramo hari imbaraga z'Imana zatsinze Satani, natwe tukaba turi abatsinzi ndetse no kurusha. Ijambo ry'Imana ribafashe kandi ijambo ry'Imana rituganze. Amen.